girinka munyarwanda watonze yaduhaya amata azana ideye y'iki girinka munyarwanda urumva aduheza umutekano aduhi mihanda aduhi mihanda bye bye nyakatsi avura bwaki aduha mitiwe do sante akose mu byukuri aduha amahoro umutekano ikigo cyose byose birajegajega muri gushaka kuki ndakara vuba cyangwa sukarira ugahiturira so kurakara vuba no kurira kwanjye ni kimwe sibyo ndi umukobwa wanga gasuzuguro mu buzima bwanjye nakuze nkanga cyaje kinago mu rugo naryaga ibiryo bizima ariko naryaga mu baturanye nkarya kuko barankundaga ntabona ari nanawo afite wakurera yes nafite abandi mbita ngo ni ba mama mama aro sinavugira hejuru eh ushaka kuzana nda ngejo agiye mu murengejo bundi acecuye naswe ngiye uruhinja akano akano ko gukecura ni kabi aracecuye nago nabura kubivuga aracecuye mucecuru we kandi umbwire muyango rero nakurikiye interview zawe kuva waza hari ibibazo bitatu batarakubaza abo ngabo uvuga ko bakureze baramutse baje bakagusaba imbabazi bakavuga ko ibyo bakoraga atari ku bwabo bashaka kongera gukubera ababyeyi wakomera kuba umwana wabo cyangwa se wahimba baze nabujijwe gusambanwa na ba ankos yitwa ngo ni ba anko banje si bandongoye si bandongoye kugira ngo mbeho bakabeza ubwo bufaranga bw'amafuti kugira ngo bandongore muraga tu murakajya mu kuzimu muragapfa nabi fitindi mbi bihumbi narindi jambo nshaka kuvuga usibye rigushima Franzi, yes, you know me, it's your boy P. Onika Swens, mekashima kama suza, manu mojisha kandi ikomeze. Iba ari ndende gatanu kuri gatanu TV Rwanda cyumva ko sabo muri abaharanga mu byo ukora byose aujourd'hui tout de suite asomoma at this aujourd'hui avec ma belle sœur hello gashiki kanje keza gasombe sinovugira hejuru sinovugira hejuru ndagiye hello ane ho nari murariko akano kansa nako ngako yavuga ngo sinovugira hejuru ndagiye tuzovugana bagera ku muntu ngo atishye amafaranga pu avuga ko atuvugira hejuru bagira ko nduka amafaranga gatavugira hejuru gabwitonzi bugeta bugenda buragera ariko agatavugira hejuru nyine ikomeze hejuru ku mafaranga avugira hejuru ariko utangira witonze munda hani mvugira hasi gakiye gaki icyo zari ukuntu ufata mikoro Ngiye mikoro iri gusanga mikoro yanje niyo mpamvu mpamvu gifata gutya iri gusanga mikoro iri gusanga mikoro ya Davis ako ibaze mikoro ituma ijambo rigenda wowe ukavuga rikanye ariko na triangle rero ubashwe fo so impamvu nagutumiye duherukana muri shoot y'indirimbo yawe iratubwe bya FPL Inkotanyi ndetse na Paul Kagame wari muri akora na Benovio indirimbo yaje gusohoka abantu barayikunda baravuga tuzambarezeje kibazo bitatu bitatu kandi banze kwipromoting ariko imana ibirimo bro nje burandi kugaya abantu banze kupromoting indirimbo yanjye sinzi ikintu nyine nakiri ngo muri kunca na amafaranga mba nabahaye na mubiri wanje mba nabahaye ubundi mu promoting ibikorwa byanjye mwabiki ko nje ibyanyu nza nkabivuga kuki nje mutamvugira ibyanjye nabonye na Decade taranye postinze mu ndirimbo ya postinze z'amatora uramuhanya wa nyina mujye bumwihorera ntago mukunda rwose areka kompostinga bende nuherutse kuvuga ko yazimye Inde Benovi yavuze ko yazimye. Yazimye gute? Dekatine nta suwa kera zimye. Umuntu uri kuyobora ni Dumba. Yavuze ko Dumba rwose muri minsi arayoboye. Dumba ari hejuru cyane. Dumba ari hejuru kandi n'ikindi aregura n'abantu b'imigisha nago nyendi uwo mwaka nyendi uwo mugisha. Numfasha nzakubera umugisha n'utamfasha uzabyihora nzakubera umwaka. Yaman. Tesho ni kuki cyo nokuri. Nyuma yo gusohora indirimbo ya nyira ndirimbo. Ibisubizo cyangwa se ibintu wabonye nyuma yabyo. Ibyo ari inzira. Turi gaturanamenya ubumwe n'ubwiyunge we njewe nawe nidusigane maze ejo bundi tubihamye yazanye giringa mu ngabana barateta umutekano turi imbere kwivuza ku gihe n'imiti weri yandibo bayita tora PK ngenda kuri View Nation ukore subscribe ibintu byose n'ikintu cyubikurikirane kuko ewa ni hejuru cyane
Ibyo twakikora byose ariko twubaha Imana y'u Rwanda twubaha n'igihugu wabaye umusaza tugomba kumushyigikira ni kugipfunsi niyo yayobora manda zingahe hafi kugera umfite kugera tutakiriho twese twese twararangiye twabo uburanga ikipe itsinda ntaho gira gute umusaza respect bro nizina ry'Imana nta muntu uhindura ikipe itsinda for ibibaho se yaduhaye amahirwe yaduhaye amata Je suis un peu plus de temps. Ariko uri kubona ibintu biri kuba we kumbuga barabo barekwari ya barabo hanze barabo hanze ni wavuga n'ajuru bazabona bazapfa nabi wiganye kasuko n'iyo batuka yivuye inyuma bazapfa nabi bazapfa umvishwe n'umuruho igihugu cyacu ko dufite amahoro dufite umutekano muri turatenga maye umusaza wacu muri kumubaza iki papa wacu tubyaye urari impfubyi zigakura tukavamo abagore tukavamo abamama tukavamo abakobwa bishongora umuntu wese areba kifuza twarinzingo twarabwaye bwa cyenda yendaga kutwica turi bazima uri gushaka iki Imana abagabo barabana baraho ngaho basengamye no mwungu babaye abagabo nyabagabo bari kugira gute ari kurango ari ku So Jackie, nakubazaga nti Je suis un peu plus de temps. Mu byukuri mani yaragiye pininga indirimbo yanjye mu gihe abanyamakuru twabwira ati mu pininga kino gikorwa cyacu bakadusuzugura ahubwo bakabifana babibona kwa Dumba bakabifana nuko babibona kwa Kendrick bande ariko mu byukuri mani ba Kendrick Dumba Yago Chris Reed hehe hose Imana ibaho umugisha kuko ni murashoboye tu sibyo mwaduhereje nyine urukundo mutuma dukora cyane nabandi bose mwagiye musharing indirimbo zacu n'abafana abafaniza ba mama abakobwa ingeri zose Imana ibaho umugisha ndabakunda sibyo yamucira urubanza butancira urubanza na mwanzi wanjye urimo ndamukunda ariko mu byukuri nuza kunchotora gatoya ukanyere ku rwango nanye nzakwanga nunyere ku rukundo nanye nzagukunda mana nge ngira urukundo rumwe rwa danje bro umuntu nakunze nani kintu cya nani kimuhutaza kiba gihari muba hafi imwe bishoboka ya mana na mana bro nge mafite abonsa banje isani sana ngo bamenye abantu baturutse ushobora kubona nuri etage ngiye ngo muri Great Hotel hejuru kabana Jackie wanyina ari kuzunguza amanye yiwe ariko Imana yarayamaye ko Je suis un peu déçu. Kamanza ikindi gatabantu bayumve n'ikubaza abobwa by'amahero biza bidusekera mane bifite banyina na basemane bafite ahantu bata twe dutangiye kurya bureba dukuze bro dutangiye kurya iyo nyama dukuze tubyiha dutangiye kwambara neza ruko turi kubyiha atari uko badufite impuhwe dukoresha umubiri wacu kugira ngo tubashe kubaho mane impamvu video nyikinye yaje commentaire zirenga eshatu abantu ba mbere bibaza kumarira yawe baravuga bati
kuki ukunda kugera mu soso zo kurira cyangwa se emosiyo zo guturakaruka ukagaragaza umujinya cyane mana usubiza aho ngaho cyo nasobanura abantu ndakara vuba kandi kindi ngira ibyishimo vuba cyangwa ngira gahinda vuba ngira nyine like emotions ziri too much kwa kuno muzungu mushobora guhura ukabona ararize abazungu nibo bantu ba mbere bakira umutima woroshye urumva n'abanyarwanda kubera urukundo imana yadukunze katuba hafi kaduhereza umuperezida mwiza dusige tugira umutima woroshye ushotoraga tukabona umuntu arasetse akabona ararize mukanye ukabona wamubabaza ukabona ararize ukabera rwose iki kintu kirishimye kirababaye bikakuyobera ariko mu gikuru ngiye nishimye ndarira niyo mbabaye ndarira marira gashoka nite ngo ndi mu bantu urumva ariko mu byo harya warambajije ngo nari nkubajije ngo baravuze ngo kuki ndakara vuba cyangwa sukarira uhayiturira so kurakara vuba no kurira kwanjye ni kimwe sibyo ndi umukobwa wanga gasuzuguro mu buzima bwanjye nakuze nkanga niyo mpamvu nakuze nirwanaho nkimenya kuri buri kimwe nkimenya tu sibyo navuga ati uko biri kose tu I don't care ndarwana ndebe ko nagera ku cyo nkeneye ndebe ko naba umukobwa nk'abandi man ndahamye neza yuko hari umuntu witwa muvunyi unzi neza kurenza na kamaro hashize imyaka 3 yonye namenye muvunyi ngo tumanye imyaka 5 yanagenda kuvuga ati jokinge ndamubuze mfite abana twareranwe hariya bangaburiraga mu rugo banyimye ibyo kurya pro banyimye ibiryo byitwa ngo ni muri famiye byitwa ngo narahakuri ati twarakureze bikirwa babirata harya mwatumye nzani nonyo mfite uyu munsira mwatumye ngira uyu mubiri ufite uyu munsi yango naje imihanda n'urukara mwana umuceri mwana mama shaka wamfura ikidumbari shaka tukijega oya itigise sha ugendega cyane urumva yaje kinago mu rugo naryaga ibiryo bizima ariko naryaga mu baturanye nkarya kuko barankundaga ntabona ari nanawe afite bakurera yes nafite abandi imbita ngo ni ba mama mama aro sinavugira hejo ariko mu byukuri pro iki unabwira ababyeyi cyangwa abantu barera impfubye cyangwa barera umukobwa cyangwa umugore cyangwa umuntu muri rusange yafite ababyeyi batabafite ariko ukamurera jyumukunda kuko nagubuze icyo azavamo ejo jyumukunda umwubahe umufate nka marayika imbere yawe yagukorera amafuta ameze gute yagira gute ariko umwubahe umuhane kibyeyi apana kumuhana kinyamaswa nyina hanwe kinyamaswa inyamaswa urayizi bro handi buri kintu warubizi handi buri cyo kurya kizima urumva kandi gihari atansiyo yo gukora ku mata uranywa igikoma kawunga apana n'imvange ubu nibwo ndi kunywa imvange bureba ndimo ndanywa za nido meze neza bro ndakwivuga wa mukobwa bro reka ubu ugiye n'umugihesha kamubwiza uku ngende umwe mu bakobwa hano mu banyarwanda urumva bisobanukiwe nkiri muto mu myaka yanjye mikeya nkajya genyera n'umwemeri kamvuna namenya ngo ndi kwishyura inzu yanjye nkamenya nta muntu ndi kurari we nkagura igitanda nkagura intebe nkagura televiziyo nkagura buri kimwe cyose nkamera neza inzu yanjye uyigeramo ukagira ngo ugeze hehe si burayi ubwami shamvu ugira ngo marimara wakesha sinavugira hejo ndagiye halo ariko mu by'ukuri ntabwo ari byo gusa ndi kurata ni no kurata igihugu cyacu waratse ikintu uretse nzongera mbirate banza urate akantu pasita kureda muze kamunanira garide robe yawe shaka ujye uyirata shaka nta mwenda ujyambara kabiri mwana wa mama duyirata sha bari wabona nambaye umwenda kabiri yirata wamfura ariko se wajye ako kamera nakuntu kamera yashi we wabona nakuri no nkwe uto sha amashari yabo se yabikora sha inkwe to koko kamera bari ngo nturamo hobera niyo mpamvu reka tabika kamera ako uri kubibona cyangwa si wovugira hejuru nawe aragiye banzure bari icyo bita bodisha ahagarara hara munsi y'amabere mu gake ahagarara manura gake manura gatere ne manura aho ngaho sha aho kibanzura yo tatatu twaduhagaze twebwe turaheba wo gumisha hariya niho ngiye kubaza ase mwagiye mugenda gake mana ariko se aka naka ase DJ Brian ari kukurusha iki DJ Brian nago namuvugaho oya ni inshuti yawe ko ndabona yari guhagaza aravuga turagufana uravutura mufana aka kabyeri kukabona mukanya karaba kuzuye kuko ntago ngiye njya numiza byari yindi itarashiramo impamvu nari mpagaza ngo ukunda ukutayigabanya di
Abandi kubayi bagishye. Inka neza. Abaga neza. Banza wumve inka neza urumva? Mhm. Eh hongeze shambwa na mama. Arewe cyo ta fresher sha. Mana ro hongo muri bihwanye hose ufa aho sha. Ariko ibishego tubigabanye ntago bigikora. Nta bishego turimo. Urumva? Ese kwihungizanya ibishego? Eh. Aba bari kugabanya amadana ntago bindeba bayagabanye kuko nicyo giye cyabo nange wa nagiye kizagera ukabona na kubona niyo nda yabuze. Ateye neza. Buranga akabura ni kamwe mwana wa mama. Ako neye neza mwana ateretse nduzuya. Muri comment mumbwire ko uja katesha. Muri comment mumbwire. Ugutuma kamera manarangara ariko wa mukobwa. Urukurangaza kamera. Reka mbabwire rero kamera nyashi rero. Cyangwa abaturage muri rusange cyangwa abantu muri rusange. Buryo uzarata ibyo ufite. Nuko. Jacke niba nje nigera nk'ipostingira amafoto. Nigira muri video niyambari yuko navutse nacyo bimbwiye kuko mana korea yanjye ama ndi kurya, sibyo? Nta kibazo. Ikindi cyakabi nejo uzabona muri video yanjye nambaye ko navutse. Of course ni video yanjye. Amafaranga nyeze ama nashoye. Nzaba nimere neza nifite amahoro yanjye. Ubwo harabavuga ko bidakwiriye. Bidakwiriye. Aho ngo aravuga ko bidakwiriye mu kabyara. Murebe bibakwiriye ngiye byanjye mu kubireba. Nari ndavuga kuri ya video wakoranye na Yago kuri Yago TV show. Amaze kuvuga ku marira ya Jackie ndetse no kuri kurakara vuba. Amarira ya Jackie muri ya video yarasobanuye iki? Yarasobanuye emotion zanjye n'igisobanuro cy'ubuzima bwanjye. Ngiye nabaye mu buzima mbabara gusa nago yigeze mbona ibyishimo. Ibyishimo mbibona gake cyane. Ariko neza ariko wishimye cyane. Ndishimye cyane kuko nakoreya yanjye nabonye amafaranga ubwo zagiye kubura. Ariko akomana nkajya mumbabarira mwana. Njye nkurira yanjye nkamenya ngo nayakore. Nyamara ushobora kuba ukeneye umugabo ukaba utabivuga. Umugabo wose ni abanjye. Oya kujya mu murenge no mu rukiriziya. Mu rukiriziya? Iyo nkubonye mbona aribyo ukeneye Jacke. Eh kubona uko icyakora kugira ngo ucanyire ukarahira sha. Banana zogoshe agira isuka erega kandi isuka igira isoko sha amanze murebe jewe nje ubungu ni jewe Jackie wundi enitamo urumva ariko nje nabo nyene umugabo ngo kujya kumanika icakwa oya nena y'umugabo ufite mu mutwe uzi gukora ufite amafaranga nanye nyafite mfite mindi tugashyira hamwe tugasaba mukabyara abana bazima abana bani bakabaho neza aho bwo musezera amategeko byibuze n'umwe babiri batatu babaye muri uru Rwanda batarasezerana na mana aho bwo musezera amategeko byibuze usagiye mu murengejo bundi se babyaye nka bangahe eh ushaka kuzabanza murengejo agiye mu murengejo bundi acecuye naswe ngiye uruhinja akantu ko gukecura ni kabi aracecuye nabo nabura kubivuga aracecuye mu cecuru we kandi umbwire mu yango rero ndagukunda ndagufana ariko uracecuye nabo uri ku rwego rwanjye rwo rw'imyaka ariko ucecuri ukuri ukorera sente zawe bro sente zirina ntuzigera uza kunshira urubanza uvuga ati ngo Jackie yaranutse ngo ni mucecuru uyu mucecuru uracaje ariko ushaje ukuri ukora amafaranga yawe sente zirina niyubashye ni umustari muzima uri umva urisobanukiwe reka namutake this way mutake sha ubanza wumve arisanzura cyane umwana mwiza cyane sha yego ye ayitwararika aca bugufi bro anatanga no ku mafaranga y'abantu abafana be bakayaryaho nanjye nayariyeho mubayariye nayariyeho nanamuha ku mafaranga ese murashaka iki nubwo kimenye ivi atombe sha kimenye we waratombe watombe yashashe wamfura watombe umugore muzima urumva watombe umugore muzima ko mwita mucesha ruse ntabwo tungana Jeri wadi mu myaka 19 20. Ariko gize super manager gize mwese mwese gize yacu super manager. Ariko mvese. Ariwe. Yafite 19 20 ni ingahe? Ndi muto. 19 sha. Ariko ndi muri 33. Nanjye mfite 16 ubwo ngubwo ni byo ngibyo. Ariko mwigize ibiki? Je navutse biri gatatu. Super manager araje ngo afite 23. Navutse biri gatatu. Sky Tung afite 18. Nkibaza ngo dobo ye mu byahe gihari. Aho ndagwa 10. Ariko mwabantu mwe. Mfite 15 kuvuga. Navutse biri gatatu man. Ngo muvuge 16. Je navutse biri gatatu ariko. Ubwo rene ni 9. Arewe. Manje navutse muri 5 ufite imyaka 19. Cyo kintu abatangariza kandi biri seriye. Kuri ra video ntabwo nasoje ibibazo biriho. Wavuze ngo hari abantu bazo bakatujajinga. Dukoresha umubiri wacu kugira ngo tubeho. Warushatse kugaragaza iki? Icyo nabwira kuri icyo kintu mbajije hari abantu bazo bakatujajinga. Dukoresha umubiri wacu kugira tubeho. Nk'urugero nkanjye kugira ngo Jackie ngiye mbe uwo ndi uyu munsi nakoresheje uruhu rwanjye uyu mubiri ubona uri sweet gutya narawukoresheje ntabwo nakoresheje akanwa gusa
nakoresheje umubiri nkoresha n'akanwa kugira ngo mbeho hari abagaragaza uruhu rwabo bikanga ariko Imana yo mu ijuru ngiye araje iranyikunda avuga ataka kana reka nkayirebere mu gitabo kimuhwe ikwijuta ariko reka nagushimira kwangura ibiryo ejo bundi sha wamfuraho nuko I love you I love you tumara Imana yavuga ateka ndereka no kana mu gitabo kimuhwe nakagize impfubyi kakiri gato ariko reka nkarebere mu gitabo kimuhwe Imana yo mu ijuru ndagushimira yuko mbayeho neza nacirwaguzwa mu matamatama y'imiryango n'ibiki nkaba narabacitse bigakunda nkaba nimereye neza nkaba ndi gukundwa n'abanyamihanda abantu bivira imihanda bro abanyarwanda bakankunda abanyamahanga bakankunda bakamba hafi bro Imana ibaho umugisha kandi ni Imana mu ijuru ndayishimira buri munsi tu ubuzima ngeze mu uyu munsi ndayishimira yamani hari igice cya kabiri abantu batajya nakurikiye interview zawe kuva waza hari ibibazo bitatu batarakubaza abo ngabo uvuga ko bakureze baramutse baje bakagusaba imbabazi bakavuga ko ibyo bakoraga atari ku bwabo bashaka kongera kukubera ababyeyi wakomera kuba umwana wabo cyangwa se wabaha imbabazi kamubwira baravuga ngo kubabarira ngo kubabarira ngo ni ubutwari sibyo Mana yo mu ijuru umbabarira iki cyaha nzarinde mpfa nzarinde mpfa ariko uzambabara iki cyaha sinzigera mbababarira sha wajye ugira impuhwe wa mukobwa we amahe hari Yesu Yesu baragatsiwa witeka barakajya mu kuzimu reka mubwire oya sha witukana barakabashingurana ikara oya sha ahubwo rakabashingurana ibibi byayo mwamore oya jaki sha sisaho mane ka mubwire isu kuri pro reka mubwire oya sha broski bro ushakora aragize family kubanira neza ariko nge nayo nigeze ngira nagize family yanyihakana inyereka kinkunze ngo uyu mwana se ngo ni wa Tom se muramuyobewe ndabarasa Thomas umwana wi umva papa wanjye ari inkotanyi mugende gakeya mucumbagire gake urumva nge ndu umwana w'inkotanyi niyo mpamvu nirahira ngabwa umwana w'inkotanyi ariko mu byukuri ko babarahira reka mbabarire havuyemo grammaire wabyeyi data wambyeyi akarwana mu nda urumva ubu ndakipfira agafira n'igihe navukiye urumva reka mbabwize ukuri Grammar nyine niwe nzababarira ariko nawe ubwe gake shaje ugire impuhwe mwana wa mama nakubare gake mucecu nagubare gake warambabaje shaje impuhwe ariko abandi bose muri ibinyendaro muzapfa mwumve shaje ugire impuhwe ubabarira usuka muri birahetse kubabarira ni byambere nabi muragapfa gusa muragatu babarira nyabo nabi babarira nakiri cyunge nababwe murakabura ubuzima gusa reka tubaveho nago nabavaho reka tubaveho reka tubaveho Jackie kamaze amasomere kamabwire nayo muziko nzapfa nayo muziko ntazabaho ariko Jackie uyu munsi mbayeho neza ndi mu gihugu cy'amahoro ndi mu gihugu cy'umutekano kirangwa icyo mwakoresha cyose ntabwo byakunda mufite amafaranga arange mfite andi nanjye nagutunga waranze kununga ndi uruhinja ariko ubu ngubu ndi umukobwa pro umukobwa ushinganye umuntu wese areba waba warashatse waba utarashatse n'umugabo wawe yanyifuza yitwa ngo uri uwo muri famiye nabujijwe gusambanwa na ba ankos yitwa ngo ni ba anko banjye si bandongoye kugira ngo mbeho bakabeza ubwo bufaranga bw'amafuti kugira ngo bandongore murakajya mu kuzimu muragapfa nabi ntabwo nabura kubifuriza nta rukundo mwigeze mungirira nanjye Jackie nzarinda pfa ajya mu butaka nani muhe nzigira ngirira abana banyu bro nanjye mwanze kuzingirira gutukana ni cyane muragapfa nabi gusa iki kintu nababwira mana ngareka tubareke umutegize ahura n'uburibwe nahuye nabwo kwangana na famiye kankubwira nta kintu wigeze ubona muri nosi na nakimwe reka tubaveho na nakimwe ugeze uhura nacyo muri ino si urumva umuntu utagize ahura n'uburibwe bwa famiye agahura n'uburibwe bwo kumenya urukundo icyari cyo kuntu ruryana broski cyangwa umubyeyi icyari cyo umuntu nta kintu yigeze yigeze uvuze ko kanuka famiye binyibutse ikintu kino bibazo no gutegurizaga n'uzigera ugabera huza kunsaba imbabazi wagapfa nabiho nakumena umutwe ubundi bakakumbaza ujya wanyisha urupfu rubi ariko imana irandinda Jackie uyu munsi ndi umukobwa ushinganye urumva umeze neza ndi umukobwa umeze neza ntiwavugira hejuru ndi umukobwa w'inkota aho wivugira hejuru ndi umukobwa umuntu wese arakira wivugira hejuru ndi umukobwa ubasha kuririmbira Kagame bro ndamubasha nkamuririmbira nkarimbira n'imana nkayisigiza aho ngasigara uko moje ukantu ka famiye
Jackie ajya yibona afite abana dushyize hakwiriye ndakikubaza turirimbe mu gake tuguhimbaze uko mbishoboye kose wadushize hejuru navuga nti Jackie ajya yibona mu myaka 45 afite abana ari umubyeyi nagonya nibona nibona uyu munsi kuki utajya wibona biterwa n'iki kuko uyu munsi ari wondimo nago mishurirwa cyangwa ngo mbonekerwe ngo binkundira so kuri Jackie bafana baje muri ryo bafite turakwemera so kuri Jackie nta venir ugiteye cyangwa se fitire yawe ni kumera gute uko nari nkubajije ngo ujye utekereza ufite abana ari umubyeyi Changa se ku myaka 45 nyine ukuntu uzaba umeze ugiye bitekereza. Sina abanya bitekereza ko sindayigeramo se bizi ko nzaba nayigezemo. Ara nkanye batekereza ko zandi papa gifite inda nini. Yesu mukunzi wanje. Cyera ba. Eh. Akora ka turi mbese gucya gucya gakeye. Ndanyuzwe mu mutima wanje. Fitindi bibihumbi. Narindi jambo nshaka kuvuga. On a la carte de Kavango. Kagame pour le Wambere à Kavando. Eh, et il faut que je me dise. Oh, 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 ikindi naho ubu ngubu yenza ajya kugera ku rwego rwo kuba umu mama reka mbarabure rero mbaraburesha ndo umukobwa ugira intego sibyo umuntu wayibabwira umuntu witwa muvunyi njaranzi arabizi Joseph arabizi bamwita Jeff none umve ko ngenzi n'izina rye kujya wumve ko tunazira reka arabihindura Joseph yise Jeff ni njara yazi usana se Sharon arayazi urumva naye gyara mutumbuye kumva ngo nitwa Jackie mwari mwabyo ariko muri kumva cyangwa ngo muri kumva neza ariko ikintu ababwira muvunyi yatangira ubanya akavuga ati uno mukobwa ibyo se ageze ari yarabimbwiye urumva reka mbabwire nge nzajya kubyara kugira umugabo ndu umukobwa bro ugikomerezwa hano mu Rwanda iyo ntego ndayishaka inshallah ntego na nisa hari igikomerezwa abayanga bemere cyangwa bemera babyeme cyangwa babyihorere icyambere niki se ni ugukora cyane ugakura amaboko mu mfuka ugatinyuka ukubaha igihugu ukubaha Imana ukubaha n'uwakubashye ugakura amaboko mu mfuka ugakora ibindi se ni ibiki ibindi ni ibiki mu by'ukuri Jackie wakomeje gucyo kuvuga ngo uri umukobwa wirwanyeho anga dufite abandi bakobwa baherezwa iyo titre yuko birwanyeho hari mama Tijara Kabendera ndetse na mama Anita Pendo duhereye inyuma kuri Anita Pendo umfata ute kuri wowe Anita Pendo ndamukunda Imana mu blessing ndamukunda pe asazi ukuri Anita Pendo nari uruhinje nge nkajya ngurira kuri televiziyo harya ni kasi tu nibiki ni TV1 ni kuri TV niho nge namumenyeje nge nagendaga nabona murewe nkabona ibinakora nkabikunda mani nkanabyina ndu ari umukobwa ushabutse cyane ndamana Anita ndagukunda bro ndagukunda ariko Tijara Kabendera ndakugaya karabashye wanciriye rubanza mu byikuru mu byeyi wavuze yuko ikintu cy'ambere ukunda umwana wawe unabivuga ku binyamakuru turabibona ariko ndakugaya cyane impamvu ngugaya ni iki wanciriye urubanza kuri comment uyitera kwa Dumba uncira urubanza birambabaza sinavuga iyo comment iyo ariyo ariko Dumba arakubura akubwira ati aho kugira ngo umwana umwiyegerezo urumva umuganirize mubaze impamvu kuri ibyo bintu ukunda ahubwo uri kumucira urubanza bro Kabendera naragufonaga naragukundaga ariko ukinciye urubanza gutyo gakira karongo n'umusibiza ariko mwanga n'umusibiza broski urasibiye nshyizeho umurongo karabaye uri umubyeyi ni benshi cyane baciye urubanza w'ababyeyi byitwa ngo biyita abakomerezwa utabasha gufata abana bo mu muhanda DJ Brian mu murusha ubushobozi ariko akemera akikoramo kavuga ati ndafasha abana bro yafasha benshi rwose cyakinaza nka ngapfumbatiza abana nka 5,000, 5,000, 5,000, 5,000, 10,000 hanyuma se bayakorera kangahe so Jackie ba bana avuga ati ni waduha senyi sabyibura akose muri kuvuga iki mu by'ukuri dukorera make yacu tukayakuramo ibyo dushaka tukabaho
bakaza bakabaruhura broski wibasebereza idini rero na guru wabo umurongo ndagusibije ukinyima gaciro ngiye nje gukacira urubanza ngiyo ndaya ngibiki indaya ukurusha uburaya ninde reka dusoze ni Jackie abataka kuri kwinshi cyane aha ngaha ni kuri 55 TV Rwanda nabona kumusomera mana reka tubikira aho ngaho mu byerekezo kabendera kugeza igihe uzashira ubwenge kugihe ukajya wubaha igitsina gore ukubaha umukobwa w'umunyarwanda ukubaha umwana w'umunyarwanda ugaca bugufi ako umucuru ubanza gukamuka ati ihanga naho kabyara we imana izagutabara ako kajambo yukandika akugira ngo wari ku rutonde rungana kuri ukarenza ijambo indaya So reka tumubabarire naho ubwo ngubwo arije azaba iki kiganira akagusaba cyangwa asagubira ibiri ku mutima mani aho gushimira kabendera nashimira ni tapendo nashimira abadumba nashimira abandi kandi bo bose barabenze kandi babayeho neza kabendera sije kurata ngo ngo iki niki pu So muri ndimo ya Jackie na Benove yitwa Tora Kagame kuri cano ya View Nation Tora Pique nje nitwa P Onika Suez nkisi hambaga Byuka wiryama ngo baganire umfite akakanya no rice twibabana wamva mu nk'icyo ni nka kubere bwana East Labana this time stop on star got on a distance fite time yo gutakaza mu byo nshaka fasha ni wigeze nkana abo mfunura bazi batsinda ibyijyana mo wineza abafana Dama mutokuzi nibwo nguteje abajama it's my bumps with your big shot bam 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 cyangwa nubishaka bayita ngo baganira ajya ku ifinishora mugire gute mfite umuhungu wanje amwita Beno amwita Benovia yarahogoje biranga none hano muri Kigali ngiye na bashiba ngaba muri Kigali bade kujya gute ni ko cyede twi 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 sino vugira hejuru apana hejuru neza no sabwa ndagiye byakomeye agasombe mwana wa mama